Bavandimwe, rero nsoza ndagira ngo mbaze ibibazo bikeya buri muntu ari bubisubize ku giti cye. Nibyo bibazo ibisubizo ndi butange niba atari byo ufite, umenye ko uri umupagani. Ushobora kuba uri umupagani uri mu rusengero, ushobora kuba uri umupagani uri muri Reformed de Sarkozy, ushobora kuba uri umupagani uri umuntu wagiye kuyoboka Mugabo, Closer to the Truth n'abandi ba so called philosophers barimo umwijima nabo. Ushobora kuba uri umupagani uba ku gacupa nyine karagutwaye, karakugize umugore uri umugabo, waba unywa wine arizo usinda, waba waratwaye n'urwagwa n'akaritiro uri we wese. Ushobora kuba uri umupagani ugura indaya, ushobora kuba uri umupagani ufite n'umugore mubana utamuca n'inyuma, ushobora kuba uri n'umupagani rwose uri imfura usora ubyitayeho, abana bawe bajyana ku ishuri uvunika bakabaho. Ushobora kuba uri umupagani uri pasiteri ukuriye asosiyasiyo nka kompasiyo, ushobora kuba uri umupagani ukuriye izi za World Vision ibigo bikora iby'imbabazi, ushobora kuba uri umupagani uri n'umwarimu mu ishuri ryigisha Bibiliya, uri umupagani uri urwimbi ibi bitabifiteho amakuru. Si ikibazo cy'icyo ukora, si ikibazo cy'atitira abantu baguhaye, si ikibazo cy'uko abantu batazi ibi byawe bihisha kurusha abandi, cyangwa se ye nawe utabyiziho. Ibyo ntibivuga ko rwose wazutse wakijijwe. Kuba ushaje ufite imvi usabira abantu uri imfura ntibikugira umukristo, ntibikubuza no kuzajya mu muriro no kuba umujinya w'Imana ukuriho. Ikibazo ni iki? Wavutse ubwa kabiri? Ufite icyo kintu uzi icyo gisobanuye? Cometse kuri roho yawe? Wowe urabizi neza kuri uwera n'umuziranenge mu maso y'Imana bidaturutse ku byo ukora? Wavuga nka Dawidi uti hahirwa umuntu Imana itabaraho ibyaha bye, hahirwa umuntu Imana ibaraho gukiranuka atabiheshejwe n'ibyo akora? Ayo magambo uzi icyo ari yo, cyangwa aguca mu matwi gusa n'umenye n'icyo bisobanura? Urabizi neza ko upfuye uyu munsi, ko birivuga ngo buri muntu wese agenewe gupfa rimwe hagakurikiraho urubanza imbere y'Imana ikakubaza ngo sha ngujyane mu ijuru. Urabizi neza ko utavuga ngo wageze ahantu utavuga ngo nuko nize Kristo, ku buryo wavuga uti ndajya mu ijuru umwami kubera imbabazi zawe watangiye muri Yesu Kristo, warangiza ukanambura ukuboko ukuboko kwawe kukamereza kwizera ibyo umwami Imana yakoze muri Kristo Yesu. Wabashije kumurikirwa, nibyo ibyanditswe byera bivuga mu Bakorinto wa kabiri kane gatandatu ngo bya bindi byabaye muri Edeni by'Imana gutegeka umucyo ukavuye mu mwijima, ngo uwo mucyo Imana yarawutegetse kubizera, murabyumva, ngo kugira ngo babashe kureba ubwiza buri mu maso ya Yesu Kristo.